Uhiritse na bag yanjye. Uhiritse na bag yanjye. Mama Kirisi muri ghetto soso kuryamana. Kuryamana nande? Mama umuntu soso sida Kirisi kugenda muri ghetto. Bimeze mwana bro, nari kukumbuye man. Bimeze nabi man. Gute se? Yawe kurikura nta kibaye ku gakoti kawe. Ashaho we ntabwo wabibona man, buriya abakobwa bose basigaye baramenyera ngo nabaye ikiremba sha. Gute se? Kandi mbona agakoti kawe agapeti kiza bya danje. Ubwo vipi? Ejo bundi nabonye ujyanye igikobwa muri ghetto. Yego. Shanduza we nawe usigaye uragira utuntu dutandukanye n'utw'abandi mwa. Man, uzi ko se nari nzi ko nta n'umuntu wambonye man. Buranje nimba hari ikintu cya mbere nkoraga guhoza ku muntu wese tuziranye ijisho. Niyo mpamvu ubonaga buriya iriya karitsiye yacu ibisambo bitakigira. Yego se? Ni ukuri pe. Aho se mwana bro. Ahubwo kiriya gikobwa cya soso se nari mfite cya gihe wakibonye. Kandi soso baravuga ngo agwaye sida. Oya sha. Ni ukuri. Oya mwana. None nabonye uri kugenda uri gusunika ku kibuno uri kwinjiza mu nzu. Sha. Uzapfa. Uriya mukobwa mani, uriya mukobwa ni muzima mani. Icyo utazi unaranamuriye mani. Uramuriye? Cyane. Uzi ko bigiye kuba nk'ibyo wa mufundi numvise bari kuvuga ngo witwa Patrick. Ubwo ngo yagiye kugura ngo iriya ndaya, urumva? Iriya ndaya ngo noneho gakimara kuyinjiza ngo nyine ngo mu nzu. Ngakiyurira. Ngiramubaza ngo Patrick. Mbwiye Patrick. Ngo Patrick uri kumvamo sida? Ngo oya sha. Umukobwa we ngo yewe uri kumvamo sida? Ngo oya. Ngo none ngo abavugaga ngo ngwaye sida si wazaje hinduka nzababwira ko nta sida ibagamo nabo bazazi. Oya mbyiriwe narakumenye man. Ikibazo ni ukuri ikirembe man. Oya man, ntabwo ari ikirembe, ntabwo ari ukuri ikiremba mwa. None si ikimenyetso simusiga cya mbere. Ikihe? Cya mbere. Kimbwire. Uzarebe ko ntuza atagwaye sida. Inde? Dore nyuma y'iminsi 5 yari yicaye ari kurya ikigori. Ngo nyamaze ngo nubwo yari ari kumbaza ngo mbese ndi kumvamo sida nkavuga ngo ntayo sha. None hirimo nyinshi y'igikatu. Nawe kanzu uraje mu kanya uraje urambwira ngo oya bro, reka tubyo tubyihorere urumva. Ahubwo wowe ikibazo mfite ni kimwe ndakizi. Ikibazo ufite ndakizi. Ahubwo ushaka wanagishakira umuti. Kuko nabonye iwanyu baragendesheje. Uzi ko papa yashinze business icuruza umwuka. Reka. Ni ukuri pe. None ubwo nari kuwucuruza gute? Stock iruzuye rero twafunguye ibikarito binini ibyo turi gushyira mu mwuka. Ubu bari kubipakiramo umwuka. Ubura hari ukuntu usanga biscuit zituzuye hari kuburamo nk'akamwe. Yego. Kuri umwuka niyo wawutsindagira ntiwabona aho ushira undi. Ibikarito biri kuba byuzuye. Nabonye no muri biriya bishashi bazanamo bombo nabyo babibikamo umwuka mani. Ejo bundi sogokuru wanjye yarakintumye kuri butike antumamo bombo. Ariko arangije nawe aragenda akibikamo umwuka mani. Mani, iki kiganiro cy'imyuka n'iki reka tube tukifunze. Ahubwo dukomeze ikiganiro cyacu cya soso. Wagwaye sida byararangiye dore n'uruheri rwatongoye. Wowe ku gifite byagenze bite? Ni imbeho mfite. Nanjye ni imbeho mfite. Abantu b'inzobe se nabo barakonjaga kumbe? Badakonje se abantu. Barakonjaga ariko ntabwo bazanaga uruheri nk'urwawe. Urwo rwawe. Njye ndi urukara. Okay, nawe ndi inzobe nawe. Tubyihore. Ubundi uko wabihakana kose ko si kitakwimuka. Ntabwo sida yakwimuka muhungu wanjye. Oya. Yego kirembe cyanjye we. Ndoka nkumve basi. Ndombwira iyo sida. Ariko aho kugira ngo nifate mpimbi kiremba ngo ngware sida ubuziraherezo, nabi kiremba bikajya. Ariko se bundi iyo sida ubanza ari wowe yimutuyisha. Patrick se ni garafureri wawe cyane. Yanduye sida yayikuye hehe? Paso nawe wagiye kwande paso, kandi nabonye uri gusunika gusa. Uzanyemo iterereza isundi we rwa soso atari nziza. Soso nyine nandi mu mudugudu w'iwacu urasoso. Soso wabonye atihariye mu mudugudu w'iwacu, ariko afite urutwe nk'urwa kiriya. N'iki ngiki cya soso ubona neza. Mukomeze muvuge. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Yesu ashimwe. Njye ndi padiri. Ndi padiri. Uzi uwo ndiwe? Ukifata tukafasi nuza mama na papa mukifata neza mukifata bro papa uvuze ngo iki? Aravuze ngo ni uwa 200. Wabwira gaso. Noneho soso soso nuyu papa mama umunyu kwiduka soso sosiki 200 sosiki 200 200 gira 200 200 njye ndi 200. Oya umunyu uhiritse na bag yanjye. Uhiritse na bag yanjye. Oya mama Kirisi muri ghetto soso kuryamana. Njye ndyamana nande? Oya sida. Mama umunyu soso sida Kirisi kugenda muri ghetto. Uyu kwiduka uyu kwiduka muvuga ndeba umunyu ndeba umunyu 200 papa na mama Kirisi kuryamana soso urayima. Ndakwigisha gushyanuka sha. Ndakwigisha gushyanuka. Ahubwo urakoze. Ahubwo reba mwana nta kintu kibora kirakweduka do. Yego yewe da iki ni igiki. Ahubwo niyo bagira gutya. Niyo bagira bati. Yego bagira gutya. Kino ni igikirisi man, iki ni igikirisi. Wewe kuto bino picture man, iki ni igikirisi. Igikirisi. Mbe mwabyana Indobigishije gusuzugura abo mubonye. Muganga. Indobigishije gusuzugura abo mubonye. Muganga. Kwa muganga. Sida. Kirisi kurya. Umunyu. Sida soso. Kirisi. Dukomeze nyine. Action. Ngirire. Wewe kutoka ino picture man iyi mani kitani Urabahiga bose.